Reka mbakire muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana kandi nabamenyesha ko buri wa gatatu tuzajya duhurira hano kuri YouTube ku isaha ya 3 z'umugoroba ku isaha y'i Kigali, isaha ya 6 z'amanywa ku bari muri Vancouver, ndetse no ku isaha ya 9 nyuma ya 6 ku bari muri Ottawa. Ubwo nawe bitewe n'umujyi urimo wahindura ukareba amasaha urimo, ariko ndagutumira kugira ngo ujye ubana natwe. Ndabakira rero abari online muri uyu mwanya kandi mbashimira gufata umwanya wanyu kugira ngo tubane muri iyi gahunda. Uyu munsi rero turareba ku kibazo kibaza ngo ese gukorera Imana niki? Ese gukorera Imana niki? Ubaye ubishoboye wafata Bibiliya yawe, wafata igitabo wandikamo, hanyuma tukajyanirana. Niba ufite ikibazo ushobora kucyandika muri comment, ukandika ikibazo cyawe tukareba ko twagisubiza. Tudashoboye kugisubiza uyu munsi nagisubiza muri video y'ubutaha. Iyo tuvuze gukorera Imana kenshi twirukankira ku bikorwa by'umuntu, iby'umuntu yakoze cyangwa se umuhamagaro we, cyangwa se impano afite n'ibindi tuvuga ngo umuntu yakoreye Imana kubera ko akora ibikorwa runaka. Iyo turebye muri Bibiliya guhera kuri sogokuruza Abrahamu, tubona neza ko mu gice cya 12 cy'itangiriro Imana imuhamagara iramubwira ngo va mu nzu ya so, ndaguhamagaye ngwino nkwereke aho uzaba. Tubona Abrahamu yizera, arahaguruka agenda atazi igihugu agiyemo ko kimeze, ataragize umwanya wo kukigaho, ariko kuko yari afite kwizera mu mutima yizera Imana, Imana iramujyana. Kandi Abrahamu yari avuye mu muryango utubaha Imana, umuryango wasengaga ibigirwamana. Tubona mu gice cya 15 Imana imwita umukiranutsi. Niwe muntu wa mbere tubona muri Bibiliya Imana imwita umukiranutsi. Ariko Imana imwita umukiranutsi atari uko Abrahamu yakoze byinshi, atari uko Abrahamu yavuye mu gihugu cye, ahubwo kuko Abrahamu yari yizeye Imana. Bibiliya iravuga ngo Imana imubwira neza mu gice cya 15, iyo usomye guhera ku murongo wa 4, tubona Imana imusohora hanze imwereka inyenyeri, iramubwira ngo bara, iramubwira ngo uku niko urubyaro rwawe ruzangana. Ntago umurage wawe uzatwarwa n'umugaragu wawe, ahubwo uzaraga umwana uzava mu nda yawe na Sara. Sara arakuze, usibye no kuba adafite ubushobozi, yararengeje imyaka yo gusama, n'umubiri we urananiwe. Umubiri we gutwita, gusama agatwara umwana amezi 9 n'imbaraga n'ibintu birenze ukwemera. Ariko Imana ibivuze, Abrahamu aho kugira ngo ajye gutanga impamvu ze avuge ko ibyo yize cyangwa se ibyazi biruta iby'Imana ivuze, Abrahamu arizera. Bibiliya iravuga ngo Imana ibimuhwanyiriza no gukiranuka. Kwizera kuduhesha gukiranuka. Undi mugabo tuzi, ubwo turabazi ba Isaka, ba Yakobo bakoreye Imana mu bihe bikomeye. Tubona Yozefu. Uyu mugabo tumuzi cyane, kimwe mu bintu yakoze akiri umusore, uburyo yanze kuryamana n'umugore wa bosi wiwe. Muka Potifar ashaka ko baryamana. Yozefu ni mwiza, umusore w'ibogar, ufite uburanga bwiza kandi ufite igikundiro cy'Imana. Kubera ko iyo ufite igikundiro cy'Imana, ufite amavuta, buriya bishobora no guhisha uburanga. Noneho tekereza uwari ufite uburanga akagira n'igikundiro kiva ku Mana. Umugore wa Potifar aramubona, yifuza ko baryamana. Yozefu arahakana. Ariko igitangaje si uko Yozefu ahakana, ahubwo ikintu gikomeye ni impamvu imutera guhakana. Yozefu aravuga ngo ntibikabe ko nacumura ku Mana, ngo kandi ntibikabe ko nakora amabi nk'ayo. Urumva Yozefu icyambere aravuga ngo ubwo ni ubuzima butari ubwanjye, ni icyaha, ni icyasha, ni umwijima. Icya kabiri, ntibikabe ko nacumura ku Mana. Yubaha Imana kuruta ibindi byose, yubaha Imana kuruta amafaranga, yubaha Imana kuruta bosi we. Ntago avuga ngo ntibikabe ko nacumura kuri bosi wanjye nkuko benshi babivuga. Bosi yaranyizeye sinamuhemukira. Yozefu bosi si ikintu gikomeye kuri we. Icyo yubaha cyane ni Imana. Ibikorwa bitangaje tubona n'intumwa za Yesu n'ibindi byinshi zigenda zikora.
iyo rero tuvuze ngo umuntu ni umukozi w'Imana, abantu benshi tureba ibintu umuntu yakoze, ubuhamya atanga bw'imirimo ikomeye itangaje, ariko ndagira ngo nkwibutse abakora imirimo ikomeye itangaje bose buriya baba bafite n'ibindi bananiwe, n'ibindi byabananije mu rugendo rwabo, baba bafite n'aho bananiwe, n'aho bagize intege nke, n'ubuzima bamwe bavuyemo bw'umwijima buteye ubwoba, Imana ikabakiza ikabazana mu mucyo utangaje. Iyo Imana rero ihamagaye umuntu, imuha icyo twita umuhamagaro, ari cyo kigizwe n'inshingano n'impamvu Imana ihamagaye uwo muntu. Uwo muntu rero akaba ashobora kugenda urugendo rwo gukora ibyo Imana imuhamagariye, aharanira gusohoza uwo muhamagaro w'Imana ku buzima bwe. Akenshi rero iyo uwo muntu yamaze gusobanukirwa uwo muhamagaro we, cyangwa se igihe umuntu akoresha impano ze, akenshi twita uwo muntu ngo ni umukozi w'Imana. Ariko hari abo twita abakozi b'Imana batarasobanukirwa umuhamagaro wabo, ahubwo bari gukoresha impano Imana yabahaye. Kubera ko impano Imana iguhaye ntago zisobanura ko ari wo muhamagaro ufite, ahubwo impano ni ibikoresho ushobora gukoresha ugana ku muhamagaro, cyangwa se mu gihe uri mu muhamagaro. Kubera ko hari inshingano, hari ikintu runaka Imana ihamagaye wowe, washyiraho izina ryawe Gilbert, Sonia, Gigi, Diane, izina ryawe rishyiriho. Imana iguhamagaye ikavuga ngo wowe kanaka, wowe Kalisa, ngo uhamagariye iki, ubwo ni wo muhamagaro wawe Imana iguhamagariye gusohoza mu gihe uri muri ubu buzima. Uwo muhamagaro rero Imana iguha impano, ikaguha inshingano. Iyo ukora izo nshingano rero nibyo abantu bita gukorera Imana. Ariko dore icyo Yesu avuga, ndagira ngo turebe icyo Yesu avuga ku nshingano no ku gukorera Imana, kuko ni ibintu bibiri bitandukanye, ntibiri kure cyane ariko biratandukanye. Muri Yohana igice cya 4, iyo tubonye Yesu ahura n'umusamariya, bamaze kugirana ikiganiro, igihe umusamariya agiye mu mudugudu w'iwabo, agiye guhamagara abantu ngo baze barebe Yesu ari we Mesiya, abigishwa ba Yesu baraza. Umva uko havuga muri Yohana igice cya 4, dusoma umurongo wa 31 kugera ku wa 34. Batarahagera, abigishwa be baramwinginga bati, mwigisha, akira ufungure. Arababwira ati, mfite ibyo kurya mutazi. Abigishwa be barabazanya bati, mbese hari uwamuzaniye ibyo kurya? Yesu arababwira ati, ibyo kurya byanjye ni ugukora ibyo uwantumye ashaka no kurangiza umurimo we. Ibyo kurya byanjye ni ugukora icyo uwantumye ashaka, uwo ni we Data, no kurangiza umurimo we. Urumva? Kurangiza umurimo w'Imana, umurimo Imana iguhaye, no gukora inshingano Imana iguhamagariye gukora, ntago ari cyo kikugira umukozi w'Imana, ahubwo ibyo ni ibyo kurya urya muri rwa rugendo rwo gukorera Imana. Kugira ngo tubyumve neza rero, gukorera Imana byo ni iki? Nabyo Yesu arabivuga muri Yohana igice cya 6, turi busome umurongo waho wa 28. Igihe Yesu yaganiraga n'imbaga y'abantu benshi, ababwira ku mutsima w'ubugingo, ababwira ko ari we mutsima w'ubugingo, benshi batangira gusobanukirwa ko ibyo barimo atari inzira z'Imana, ibyo bakora atari ugukorera Imana. Umva ikibazo rero bamubaza, Yohana 6:28. Baramubaza bati, tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Urumva, ni imirimo y'Imana iri mu bwinshi. Tugire dute? Se turirimbe, tubwirize, tujye hanze tubwire abantu Yesu ko ari mwiza, tujye inzu ku nzu, turamye mu ndirimbo, mu majwi atandukanye, mu ndirimbo zihuse n'izitonze. Dukore iyihe mirimo? Dufashe imfubyi, dufashe abapfakazi. Ni iyihe mirimo dukwiye gukora kugira ngo dukore imirimo y'Imana? Arabasubiza ati, umurimo w'Imana nguyu, nuko mwizera uwo yatumye. Umurimo w'Imana ni umwe, si myinshi.
umurimo w'Imana n'uyu ni umwe rukumbi nk'uko Yesu abivuga. Umurimo w'Imana ni ukwizera uwo yatumye, uwo ni wo murimo w'Imana. Icyo dukunze kwita imirimo y'Imana ni ibyo kurya byo mu rugendo. Igihe wamaze kwizera Yesu Kristo, icyo gihe urimo urakora umurimo w'Imana. Kuko umurimo w'Imana, icyo Imana igushakaho gukora ni ukwizera Yesu Kristo. Byonyine biguhesha kuba icyo twita umukozi w'Imana tugishingiye ku mirimo. Umurimo n'uyu umwe rukumbi, kwizera uwo yatumye, ari we Yesu Kristo. Yego, niwo murimo wonyine. Ibindi twita imirimo, kubera ko iyo tudasobanukiwe iki ngiki, no gusobanukirwa agakiza icyo ari cyo biratuvangira. Ubutaha tuzareba agakiza n'iki iyo tugereranyije n'imirimo, kubera ko benshi dukunda kubicangacanga tukabivanga, tukavanga agakiza n'ibyo dukora, tukavuga ngo ibyo ukora nibyo bigaragaza ko ukijijwe. Ariko uko siko ijambo ry'Imana ritubwira, si cyo ribivugaho. Ijambo ry'Imana ntago ritubwira ko ibyo ukora ari byo bigaragaza ko ukijijwe, ahubwo umurimo Kristo yakoze niwo uzana agakiza mu buzima bwawe. Ibyo nibyo tuzarebaho ubutaha rero. Ariko uyu munsi nagira ngo usobanukirwe itandukaniro riri hagati y'umurimo w'Imana n'ibyo kurya ku murimo. Umurimo w'Imana ni ukwizera Yesu Kristo. Reka mbisubiremo neza. Umurimo w'Imana ni ukwizera uwo yatumye. Ako niko kazi kawe. Uwo ni wo murimo uba ukoze ukomeye. Imana ivuga ngo wakoze, ni ukwizera Yesu Kristo. Hanyuma ibindi twita imirimo, kubwiriza, kuririmba, gukora nk'ibyo ndi gukora uyu mwanya, ibi ni ibyo kurya dukeneye mu rugendo. Muri uru rugendo rwo kwizera Yesu Kristo, muri ubu buzima bwo kwizera Yesu Kristo, turarya. Ibi dukora ni ibiryo. Gufasha imfubyi n'abapfakazi ni ibiryo byiza bikwiye kukuryohera ukumva uranezerewe. Kubwiriza, kubwira abantu Yesu ni ibiryo bikwiye kukuryohera mu mutima wawe ukumva uraryohewe no kurya. Impamvu benshi rero bataryoherwa, bavunika, bumva baremerewe bikomeye, bavuga ngo umurimo w'Imana urakomeye, nuko batarakora umurimo w'Imana.